wanjye mukunda meza. Uziko iriya nda atari ya Shaffy ahubwo ari ya Nike. Umwana wanjye akaba ameze gutya. Iriya ndaya irahanga igusoma. Ituma umwana wanjye ameze atyo. Urukundo ruryana cy'umutima urakumbaza kunasigaranye inkovu nyinshi ku mutima wanjye. Urukundo rwawe now they keep my vibe, no. Eyes when you cry, praise on my Lord in my pain. Sinashobora kuba baby girl utari gusa nibyo mbona byaguha amahoro. I feel so enough, nobody knows my pain. Can figure it out your life. I'm a sign image nakubona. Feel so alone now, nobody knows my pain. I figure out your lies, my sign image, yeah. Feel so alone now, nobody knows my pain. I feel alone. Sheri, nizere ko basi uguri iwanyu umeze neza, ibintu ari amahoro. Meze neza Sheri. Kandi ntuhangayike cyane, njye n'umwana wawe nyine turi amahoro, turatekanye, batwakiranye ubwuzu. Ahubwo se Paula yabagezeho shasore nyine nanjye ari kuzana n'abaransiga, gusa ndabizi ko uyu munsi turi bubonane. Yahageze nyine. Ese Sheri, nta makuru ya Shaffy? Ntago wamenya niba yarakize cyangwa kirwaye. Aro? Arakubye we. Jewe rwose nkababwira ndabaza Phiona wanjye ari hehe? Phiona wanjye ari hehe? Ibyo byose mumbwira yangoye pe ntabwo bindeba. Ndashaka Phiona wanjye. Ibyo mumbwira rwose ntabwo bindeba. Ni ukuri kw'Imana. Oya genda mushaka mu munzanire. Mumbwira njye rwose ntabwo bizi. We wagabanyije ibisazi. Ibisazi ufite wabigabanyije. Ibi byose ntabwo ari wowe wabyikururiye. Iyo udatondagira ngo ujye gutereta umukozi, witesha agaciro, ugere naho muryamana, akugerekaho indi itari yawe, uba umaze gusara bigeze aho ngaho. Agaciro gusa urumva ukuntu wikarakasa. Inzu wabamaguye cyangwa Phiona cyangwa Phiona. Pasi basi umukozamo n'urukinebura. Ikikira nikomeze kwigira ityo. Mama basi bwa rimwe ndakwinginze mbone Phiona pe urumva ndabizi pe yarampemukiye urumva gusa yo ku rukundo yankundaga narubonaga mu maso ye. Yego nubwo umwana atari uwanjye gusa Phiona yarankundaga, mama yarankundaga. Urukundo yagukundaga wari mubonaga mu maso. Phiona yagukundaga urukundo injangwe ikunda imbeba. Yagukundaga urukundo agaca gakunda umushwi. Akikwaryiwe riba gisigaye kingana nk'umushoro ubuguru bwakubanye kirita. Phiona Kanya wakati wanjeje kuchegera. Pasi mukuriki. Mukuriki pasi mufate. Do araji pasi mufate. Ana yo mwisho. Pasi mumurikira wakabyara. Noneho ne modoka zishobora kumugonga mukagira Imana. Mwana wanje amaze kuba umusazi. Nagenda kuri ikoko. Andi shobora byose. Musaza w'urukundo amaze kumera. Ihangane ndabyumva uri mu gahinda. Gusa umbabarire naragutengushye. Umbabarire rwose. Ibi byose nawe ndabigushinja. Iyo wumva icyo nakubwiye ukagikora nibura. Iyo mbikora wenda karagashinze kaba karagiye karanatuviriye mu rugo. Ariko ndebera ibintu yakoze musaza wanjye. Umbabarire naragutengushye. Umbabarire rwose kandi hangana. Mwana wanjye yabaye umusazi. Umbabarire naragutengushye. Nanjye mubwiye nabi.
gusa mareka nkubwire nimbona andi mahirwe iriya nshinze nzayikuraho nzabikora nzamuroga akora ati nuko gisho kuvuga ngo uzamuroga yose mpasa kumvise yose hagize umuturanyi kumva ngo uzamuroga bajye uvuguze wagira ngo banagacometse mahangana ndabizi uri mu gahinda ariko noneho ya diro nzayikora wenda akazagenda agatumuka bitume Shaffy amwibagirwa burundu mahangana ibi bije ntabwo nshaka nzanira amazi kamuzanira amazi Sebe, Amen. kutifubitse ubu ntabwo ukonje. Ndumva nakonje cyane. Nishimiye ko uyu munsi uri hano ukanganiriza. Ntabwo byari biherutse ariko baby nawe yadufashije araryama Eme yabaye umwana mwiza niyo mpamvu twabonye umwanya. Karaga gakera cyane ntabwo mbikumbuye. Sisheri yaba nk'izi nzara zanjye utaranciriye. Ariko uko nabyibagiwe di. Kandi ko urwego ugenda akajya. Yani bite ugiye hari umuntu ugiye kureba ariko ndahita ngaruka ntabwo ndi butinde. Tebuke ariko papa Eme urabona Yanike kuva yagaruka atarabaye umwana mwiza. Cyaze bro, wambaye neza bigaragara ko ugiye kureba Phiona kabisa. Wambaye neza rwose. Ariko se Phiyo ntabwo ujya ukumbura kwa mama Shaffy cyangwa ngo nakumbure na Shaffy. Wapi use urara rugura nawe warukumbura nawe rero ukuntu nari mbayeho. Ariko Shaffy we disi ndamukumbura. Sino kumukumbura gusa ahubwo ndanamuhangayikira cyane. Yego birumvikana. Uriya Shaffy yararenganye kandi yarenganye mu bintu byawe na musaza wanjye. Ibintu byahise ni mu byihorere wanjye. Byaba Shaffy ntanazi nubwo ntabazi n'ibihangana. Kuko iyi si ibamo ibintu byinshi byiza ibibi kandi buri kintu cyose kiba kigira impamvu. Ahubwo se Paula ako kabaga ko wakomeje kugakikira twagira ngo karimo amagi harimo iki? Wasanga ari akanaza n'Izere kandi mpambo nawe na Izere cyangwa ukunda Izere sha. Ahubwo muceceke Izere ari mu nzu atabumva. Ahubwo dore yanikaraje. Ahubwo se kazananye na Shaffy. Uriya niwe bita Shaffy.
Yes bro na. Neza gute? Yes nyinshi kabisa. Shabro reka manze n'iki cyaka kabisa. Nta kibazo twe twicaye. Andi makuru se bro. Sha makuru risaba kabisa. Iminsi yari ibaye myinshi bro. Yego. Hagati aho se bro ko nturutse hariya mbona uri kure niki kiba cyaguteye guhangayika bro? Nta mpamvu yo kwihangayikisha. Rega uba ugomba kwishima bro. Sha bro. Maze iminsi mbona ibintu bibera mu rugo. Bikancanga nkomerwa. Uri no sinabana no kwizerwa bakirimo. Gusa numbaza impamvu nyine utuma mumbwiye gutyo. Ibintu byarahindutse n'abantu barahinduka. Sha cyakora byo bro. Nkurikije ibintu bibera hari iwanyu. Mu minsi mike nahagenze. Iyo ni byinshi no kuri pe. Wowe udafite umutima uresista kwakira ibintu byinshi kandi bitunguranye. Ntabwo washobora kuhaba pe. Bro, ibyo reka tubyihorere. Ahubwo reka twivugire ku by'amafaranga. Nabonye ya kampani yemeje yuko mu byumweru bibiri na mu cyumweru kimwe nako kuwa gatatu yamaza muri abazayiduha. Ariko sindafata umwanzuro, sindanamenya uburyo nzagabana na wa mugore wo mu rugo n'abana be. Ahubwo se uretse gato bro, ukivuga ku by'amafaranga ko numvise bashobora kuzimura umunsi wo gutanga hariya amafaranga. Kuko bari gukeka ko hari umuntu ushobora kuba atari muri iriya ndege igiye ikora impanuka. Gusa ntibiramenyekana neza. Ko mbyumva ko numva aho ngaho byari bibaye ikibazo. Gusa ariko ntanakurangaranye. Ndabona batakwakiriye. Barman! Barman! siwe ko mutavuga. Paula, uyu niwe Shaffy? Njye nahere mbabaza ko mutansubije. Yego, uyu niwe Shaffy. Shaffy, ndakwinginze mbabarira pe. Uko nakobeshye ngira ngo ukoreshe mu nyungu zanjye. Ariko mbabarira rwose pe, sibyo? Mbabarira. Uzafina. Shaffy twazanye inzira yose tuganira nyenda bizi ko nta kibazo kibirimo. Gusa naba n'umwanya n'imbaraga zatobarira. Gusa ndabizi ko ngo batiteguye. Meze mutera? Hase kumwe n'abantu mwese amasura yijimye. Habaye nkanjye ariko navutse. Mwe mwavutse muri inzo bimeze bite? Ko bari abashitwa twumuna bihebye ntazi ubu nta kuntu twabajyana handi kwaje handi muri Miraneza tukatembereza bagafata akayagara. Nyine hagati aho njyewe nshaka no kwitembera niyo mpamvu nayo mbivuze kandi ngo ndabona ukeneye kurelaxinga kabisa cyane cyo kumamata na hari mwaya tukajyana nyine ataranaza. Mwabyumva muti? Ntacyo bitwaye. Bitwaye iki se? Shange nkunda no kugenda mu mashyamba buriya twagenda kabisa hari akayaga keza gatuma umuntu yitekerezaho. Sibyo? Ura umusore wacu se ura boss wacu we ashaka usigaye ducungira urugo tumureka bayinjiye abaturebera urugo nagashaka ko tujyana ko atari kugira ikintu avuga. Oya narife gusa mva nasigara ngagute kandi urwa mbere magese. Nukuri nyine muri ko dushine mu nzu hanyuma dukinge tugire mu mataranaza. Wena mwanaze amasura nyongeye yabaye neza cyangwa asa tunavuye byanakomeye. Ariko tugiye tukinca numva ngiye bidukize ibintu muri tugende. Rero buriya muvandimwe uko byagenda kose iwanyu hari umuntu uza amakuru y'ibibera iwanyu byose.
uwo muntu wamubaza ukabasha kumenya ukuri kw'ibibera iwanyu. Of course uwo muntu agomba kuba ari wa wundi uhirirwa everyday. ariko se Paula na Izere bari mvaye urakeka bakiri kumwe natwe ndere ngabo aho twabasize urukundo ruri kugurumana Paula ngo bro ari kuguhamagara. Nizere kuri mu maboko meza noneho. Humura bro, meze neza nta kibazo. Ntugire ikibazo, meze neza. Ameze neza. Cyaze kumubwira. Man, Paula agiye mu rukundo byaba ari byiza byanshimisha. Kuko bara Paula yarababajwe cyane mu rukundo. Yarababaje byatari. Izere aramutse amukunze. Paula yabaguye ahashashe pe. Kuko Izere n'umwana mwiza pe. Umwana mwiza muri byose. Kumuvya ko ari musaza wawe. Oya ndabizi ntagaruka ari musaza wanjye ni umwana mwiza pe. Ahubwo se Shaffy na Phiona bagiye. Mani badusize manje. Fio. Why? Kubera iki? Koko pe, n'urukundo wankundaga sirwa rurwanya koko. Kubera cyangwa ibintu nka biriya. Kubera iki? Oya Shaffy, iga niyo mpamvu nahereye kare nkusaba imbabazi. Nanjye ntago nzibabara bitewe n'ibintu nagukoreye. Ni ukuri pe. Mfite isoni n'ikimwaro z'ibintu nagukoreye pe. Niyo mpamvu ntago watiriza ko mbabarira. Ariko Fio, ndagukunda pe. Kandi ndacyanagukunda pe. Yego nubwo mbizi ko utaba wanjye. Gusa ariko nyine nari kabisa. Shaffy, babarira pe. Nawe urabizi ko inda nwite atari iyawe. Nyirayahari. Ihangane, sibyo? Why? Ubikore iki se? Pe ugatuma mbwira mu wanjye wambye nkamusuzugura bwana kurya. Cy'urukundo ruryana cy'umutima urakumbaza kunasigaranye inkovu nyinshi ku mutima wanjye urukundo rwawe now keep my vibe no eyes when you cry praise on my Lord in my pain sinashobora
Kuba baby girl utari gusa nibyo mbona byaguha mahoro. I feel so now. Nobody knows my pain. Can figure it out your life. I'm a sign image na kuona. Feel so alone now. Nobody knows my pain. Can figure it out your life. My sign image, yeah.